reka tubashimira abakurikira umuryango TV Gendi Joseph wakuzwe umuremyi ndi kumwe na mugenzi wanjye Karegeya Jean Baptiste Omar yego Omar amakuru sani sawa ameze neza yego tuzindukiye mu kiganiro akara ifumbwe bariho batwishyuza muri iminsi ngo tuzabahe ikiganiro kuri RBC na Dr Sabe yego tugiye kuva mu mwenda twaragiye tureba base batugaye ku bagiye batugaya guhera ariko tuzana harimo akumve yego amakaro meza ni ku Ikaro Plaza ni Remera imbere ya gare unyuze munsi ya station ufite amakaro meza cyane n'ibindi bikoresho byaba byo kubaka rangete ni bya plafond amatoilette yo muri amakaro yo gukoresha hasi ku nkuta muri toilette muri byose bafite ibikoresho byiza cyane byo kurangiza inzu ariko by'umwihariko bagira n'amarange meza n'imashini ziyavanga mu bagane rero agapublicité kariho aho karabereka na nimero za telefone mushobora kwiyambaza mu bahamagara baranagutwaza ikiganiro Sabe yazize iki cyangwa se RBC iraziriki amaze gutakaza abayobozi babiri mu mezi 8 ko ari uruhombero nta mutima nta bwonko ibi byose nibishya byose nibishya niko bimeze baraformase uvuyeho abapfana ikintu wasizeho yego ugiye aricara agaciceka Sabe inyangamugayo ryahamye yego inyangamugayo nase yego abantu yavuyeho bakibaza Sabe aziziki buri wese akabazanya Sabe yabaziziki nibaze ko muri iki kiganiro ntabwo kirarangira tutamenye ngo ubu domaine ya santé ifite abakozi bashya ministre ntaramara imyaka 2 araformase ministre ntaramara imyaka 2 RBC nta muyobozi urageza ku mezi 8 gusa nanone RBC nta na rimwe yigeze mera neza oya muri park intebe yayo isa naho ihoraho buri mwaka nta mwaka itigeze yitaba abayeho agahenge kuyu Sabe umvaga byibuza amatiku n'ibibazo byarashizemo kigeze ko ku bwa condo ariko nubwo byabaga biriho ubwo nababahiga cyangwa nta rimwe byigeze bibashyashya akundi ni ikigo kinini kubashyashya ikigo kinini kibamo amafaranga cyavutse nabi ubundi nko nibize nabi baravuga ngo iyi mifu yavutse nabi kuba rero yaruma igahitana n'inyangamugayo ntago turemeranya kuba kuvuka nabi ahubwo wenda avuga ngo ni umubyeyi w'abana benshi badafitanye twintroduce ageka ngo cyavutse nabi RBC ivuka urumva habaho inite akabaho division na departement yavutse hari abakozi batibona muri nakimwe oya kubera ibigo yari gombaga guhuza ugasanga aho uri ugasanga usa n'utagira departement sano ufite aho barizo oya niba yarashinzwe niba yaragiyeho igomba guhuza za CNRS za PNLP za malaria igomba guhuza Rabofari igomba guhuza za Kamerwa yaravutse urumva ari ibyo bigo byose bigo byari bifite abakozi gusa nanone ni kigo cyavuka kiko cyavuka cyose bava tuzagihabwa rariye abayeho kuko nicyo kigo nakakoje uhuye n'ifiriti ngo bandi ugahita ubona iva mu biro abavuga ko bandi babivugiraga he hari abantu bajya nta kigo kitagira ibyo arugura n'umuntu agataka hari buhura n'umuntu agataka nyamara wareba neza ugashaka ifiriti ariko yirirwa jugunya ibirayi ariko nuko tuzagira umwanya Rabu na RTD cyangwa Rebu ariho hatari ibiryo kareke harabira kabishe reka tugaruke ushavuga ko ari ukurisha kabije uri umuhanda wawe wihorera ariko ntabwo bavuga abana bari kurya ubusa bw'inzara yaratenguwe kugwingira biri kuri kangaye guceceke abantu bashobora gusaba amashanyarazi bakazarindira cyane umuhanda bashobora gukubaza bagakoresha ubitaka cyangwa fidaro ntabwo yakwemera abantu bitaro n'umuhanda wabanze iki ibitaro arengeze reka nce bugufi ubuzima burabanza neya kurupa reka tugaruke nyuma y'ako gapublicité ni kuri Sabe yazize iki RBC ubundi wabo mwere wabo mutagatifu wabo munyaki ikitari mutagatifu kibari gikikare utari mutagatifu bavuga muri katolika se
umunyabyaha iyo uvuze umwere uvuga umuhuza n'umunyacyaha waba wera waba utera RBC wagwayo cyane rwose wagwayo ariko se special biragoye kuhakura ikiganza cyera. Reka tubane natwe n'iki kiganiro nyuma y'aka publicité n'indi kananga bajya bambwiye inanga bambwiye ikinanga bambwiye ikinanga. Reka tugaruke. Muraho waba uri kubaka cyangwa se gusana ukaba ukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje, Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe. Credo Ceramics bafitiye amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi, harimo n'ayamamaye ku isi hose ya Sagi Ceramics. Tubafite n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza. Tubafite plafo za rangete, douche na toilette byose byiza cyane. Dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya station ku nyubako ya Icaro Plaza. Waduhamagara kandi kuri 0788 82 50 46. Ikirenze kuri ibyo turanabatwaza. Sabe Karege Sabe abamuzi bamuzi kinamba ni kugiye kuvuga oya ntacyo yose burabo pfurabwe kuri nubwo kwivugo se Abimana Mathias nabona umuntu dukunze twe Abimana Mathias nabyo abantu benshi bavugaga kibara kuvaho bamwe bati uriya dogiteri ntapfa gushomera ariko noneho yavutse asanga isa ari directeur wa groupe scolaire yigisha umuziki kuri groupe scolaire ya Rubengera ubwo ni imbere ya jenoside yakorewe abatutsi 94 avuka kavukira ubundi ni Rutsiro hari komine wa Sure yego cyari umurenge wa Sure icyo gihe sinzi niba kiba segiteri ya Sure uwo murenge ntuba. Hanyuma jenoside irangiye baje ku Kibuye bigira hino yego ise anababurwa mesitiri yego isa mesitiri wa komine Mabanza yego batazi Mabanza iri hari Rubengera yego uvuze ubundi hari Rubengera iyi Mabanza iri muzabaye Gisunzu nyuma yego nyuma ibaye Gisunzu nabwo yabaye vice mayor economique muri abo vice mayor batanu yego yagize y'abantu batanu yego ako vice mayor economique yari akaga kuko ni wasimburaga mayor adahari iyo niyo nayo poste yakomeje no muri reform havuyeho batanu hasigaye batatu ariko economique ntiyabura arumva njyanama y'ejo bundi yarangije manda atari dutoye yari umujyanama w'akarere ushinzwe abikorera no private bo n'umucuruzi hagaraye PSF muri njyanama y'akarere Karongi Karutse ngo umusaza afite uruganda rw'ikawa ni Karongi ariko ubu bari muri Karongi urumva rero ntabwo nta kinamba nta n'ubutindi nta n'ubujura byawapise nta kaboko karekare hanyuma ariko ubwo turi guca urubanza rutaraba ariko turaza kubireba hanze urebye imibereho ye urebye uburyo yakitinga n'abantu yego yavutse ari abana batatu basigaye ari abana batatu we n'abashiki babo babiri ngira ngo abandi barishwe muri jenoside yakorewe abatutsi Imana bamahoro n'umugisha nako musaza ubwo ufite niyo famille nicyo twari ariko n'umugabo wubatse yego yize kaminuza y'u Rwanda medicine ubwo ibindi yagiye akomeza ari masters nk'ebyiri cyangwa eshatu icyo waruvuze wari exige ko ntango turi guca urubanza rutaraba ariko hari n'igihe urukiko rwakwemeza ibyaha rimwe na rimwe byarakozwe n'abandi kuko responsibility ni ikintu gikomeye ubunyangamugayo bwe ahantu yenda wanabuhera mu kazi ke ubundi abamuzi bavuga ko ni wa mufonctionnaire urya amafaranga yahembwe haboneka kamisiyo yenda nabwo kakiyongeraho ariko ubaho mu buzima yemerewe akaryutwe akazitwa abandi muri RBC mu kwirukana kose kuva yajya muri 2011 yarasigaranye na Kayite Shonga uyu ushinzwe ubuzima bwo mu mutwe yego nibo bari bafite division mbere yuko ayobora iriya kiriya kigo yari ashinzwe cyambere bijyanye na sida n'imiti igabanya ubukana yego niyo division yari afite mbere yuko abadeje bari basigaye mari babiri kugeza ubu
mu bari bayoboye diviziyo byibuze Okay. muri kiriya kigo. Urumva rero ko ariko ntabwo bari basigayemo ari babiri ariko wari didi nawe yavuyeho mu kwa kane ntabwo ari ndavuga bari basigayemo ari babiri. ejo muri kwa 12 yes ko didi Kamanzi James nawe yavuyeho mu kwa kane. Sabe kugenda kwe kwaratunguranye ku itariki ya mbere z'ukwa 12 yes nibwo habayeho itangazo ryasohotse rivuga ko Sabe yabaye ahagaritswe kubera iperereza ariho akorwaho. Yego tariki ya mbere ukwa 12 ihuza n'umunsi wo kurwanya sida ariwe wakuriye icyo kigo kinini. Reka twumva akagayestere gato k'ijambo rya perezida aho yavugaga abayobozi ati Auditor General aragenda agasanga hari ibibura atari ibyaba ari ibya Auditor General byaba twumva nabandi tukabona urerekana 25% y'ibyo bigiye gukorwa ibindi biri urabibazwa uri umuyobozi niyo yaba atari wowe uzayitwereka 25%. Uzayitwereka reka tubanze tukumve ubwo turaza kugasasira dukomeza urugendo. Yego niba uri umuyobozi ku rwego runaka ibyo wari ushinzwe byose ubyumva cyangwa n'abandi babyumva ukaba warahawe izo nshingano ugahabwa amikoro ugahabwa buri kintu cyose cyo kubyuzuza warangiza hagati aho Auditor General akaza akatubwira cyangwa abandi bakatwereka ko ibyageze aho byagombaga kujya ari nka 25%. Ibindi ntawe ushobora kumenya aho byanyuze. Ni ukuvuga ngo tuzabikubaza utubwireho ibyo byagiye. RBC ijyaho ngira ngo hari n'itegeko yari leta ishaka gutandukanya ministeri ofete policy n'abazishyira mu bikorwa. Ministeri ishyiraho umurongo ngenderwaho n'ibigo bishyira mu bikorwa. Nuko twabonye za rarike za rabu za rebu za RTDA za rema donc ibigo bishinzwe gushyira mu bikorwa politike za ministeri. Ni nabyo byari bworereza abaterankunga baravuga gese murakina mu kanisifura twamenya byagenze gute. Uragenza icyaha ugashinja ugacurubanza ugapfushoboka. Cyo gihe rero RBC nayo nibwo yajyagaho. Yego itegeko nimero 54 bare 2010 rishyiraho iki kigo RBC gihuza ibigo bya PNLP bya Kamerwa bya gutanga amaraso ikigo cyo gutanga amaraso kurwanya malaria Rabofari Kamerwa yewewe biragenda kurwanya malaria kurwanya igituntu PNLP byose biragenda bihurira muri RBC. Hajya ama division kinini hajya ama unité hajya ama division hajya cyahise gitangira gukora hari house urukiko kuri stade nani imbere ya Serena amaraso yarahamye sinzi n'ibindi bihari kira kigo cyo gutanga amaraso. Yego kira cyo ni kuva kera nanjye ngo amaraso yarahamye urumva ariko icyo gihe kijyaho navuga ryo rwego cyavutse nabi ushyizeho ikigo ukimye umuyobozi ushyizeho acting kigitangiro ngira ngo habanje Dr. Claver nyakwigendera Dr. Claver Kayumba Pierre Claver urumva aragitinze we yaraje mbere yuko gishingwa yari muri bayita MPDD oya hano ahubwo ubwo niyo bamushyizemo. Yego kijyaho uyu mugabo yashinzwe division yashinzwe departement Kamerwa yabaye division na Rabofari ba division Kayumba yari umufarmasi yarize farmasi. None bikora departement ya medical procurement and distribution ya Kamerwa production ya Rabofari okay bikora division departement okay bikora departement arayiyobora
ubwo ikigo kiratangiye ariko bamuha n'inshingano zo kubagira gute yagitinga nka deje wa RBC yego ubwo ministre yari binagwaho abahari bakavuga ko ubusanzwe bitekerezwa buri muntu wese yifuzaga RBC kurusha uko yaba na minisita ariko nibyo urumva twavuze kubivuga ministeri ni policy making ariko amafaranga yo kwishyira mu bikorwa arajya muri cya kigo muri Minagiri ashobora kurwara indwara Minagiri naravuzubona y'ubukene warababeze ariko niyo mpamvu ubona wari utanze urugero rutari rwiza cyane niyo mpamvu Minagiri ministre amaze igihe ariko muri RAB nta myaka 2 ishira hatabaye menemene nabafu bishatse kuva nyine ahara birabigo umurimo w'ibirayi uburi mu bigo ego oya umurimo w'ibirayi uri muri ministeri ariko chipusi zigatekerwa mu bigo voilà kandi chipusi ni vyazi good ubwo rero abantu bose barebaga RBC unabirebeye inyuma nawe nubwo utiza ubuganga uba wumva yifuza kurusha kubamenyeka ko no kwiyima umuyobozi ni itsinda rito rishobora ku influence abandi tubanze turebe muri VAR ninde twaye kizakora gute ariko twasanze RBC ni bari RBC vyazi biri muri minisante none hari chipusi harajya ariko ibirayi bijya muri nduzi ibirayi kandi kuri chips agomba kujya umuntu kameme utari mukonogamu avara nibura ifiti kagera ku bantu kwa kuno umuntu ahagarara ku nyama ninde uzahagarara ku nyama ninde uzahagarara ku ifiti akayagarara neza babamuragije akamenya ijisho rya warupyisi akamenya kugabanya ichips ntugakoresha ibinyamaswa bibi yakamenya abakuru oya aho ibyo byose basabura ko abakuru ni benshi kisi abakuru ni benshi none ikigo bakibasa buri nkaho cyari anatante Karaveri akiyobora kuva 2011 kirazamuka kugera 2013 imyaka 2 inama y'abaminisitiri yo ku 8 z'ukwa 5 2013 hagati aho bivuga ko hagati ya Kayumba na Binagwaho ntabwo ishyamba ryari ryeza yaramwikangaga ni nako ahari hose yagendaga harimo tubazo muri minisante RBC ntirakomera n'undi baracyabibaza minisante cyataguza mituwere barayimwambuye barayijyanye yego oya byose mituwere n'umwana wari bari bajyanye wa mugani wa Kanyombya ngo amataba yatwaye sambuye ikintu niko bimeze wajeraga cyari gikomeye yego akamwikanga yikangamo Kayumba n'abari hafi ya minisante bajya bavuga ko ari yamubwiye ngo urindire ko ubwato burohama tu attends que le bateau s'écoule kugira ngo ukabe taking off uyu Kayumba ariko ibyo bisanzwe mu kazi Kayumba yari yarabaye muri minisante ayizi cyane yarize farumasi kandi na mwarimu we yarigishijwe na ukuri ryayo nawe wayoboye minisante kandi yaraparitse neza ari perezida wa Sena nimero 2 urumva rero kumugena ntabwo yari nimero 2 muri Sena yari nimero 2 mu gihugu mu gihugu nyine aho yaramwigishije haramakara yarafitwa cyane rwose yanakundaga n'abafarumasiyo mugabo urumva rero niba ubona umuntu waba treat kuri wowe kibari menace Binagwaho yabonaga Kayumba nka menace hano uvuga uti nsitaye gato yego uyu sinamurokoka ni nk'umwataka buriya na iyo ikipe yayiguze umwatakura bireba ukavuga uti ninkomeza kuregeza barashyira kuri bench zashajisha ikabutura kurusha gushajisha hanyuma rero noneho binaniranye ubwo nibaza ko ntabwo byananiranye oya hari ukuranasa kurenze baragiye kuzana umunyamahanga si cyo ugiye kuvuga oya uyu mugabo yabaga muri RBC chips babuze umunyarwanda wayihagararaho neza ntabwo bagiye kumuzana uyu mugabo ariko yari umunyamerika yego aba muri RBC Mark Hirant na minisante yego uyu mugabo akaba birenke avuga indimi zombi igifaransa n'icyongereza n'icyongereza ubwo kuri ministre Binagwaho akavuga igifaransa n'icyongereza yego
bombi nta kinyarwanda bari bazi biragoye biragoye kubyemeza biragoye ariko ntacyo arazi niba yaranakizi ntabwo barurimirwe ibintu yasize mu bufundi arigendera ntabwo yakize imbaraga mu kukiga ngira ngo Hiranti yari amaze imisi twamukozeho tugasanga avuka za Nyaruguru tukaba tuvuze mu bufundi Nyamagabe yego Nyamagabe umuntu uvuka Nyamagabe ariko havuye afite 3 oya 3 ni mike ntabwo wamurenganya oya ntacyo yarazi hanyuma ku ya 8 Gicurasi hari abavukiye hanze nk'abavukiye Uganda bari bakiza abavukiye mu Burundi bakizi henda Kongo nibo byago bari kure yacyo nuko baba mu nkambi akibagiye Kinyarwanda oya Kinyarwanda abo ngabo bakigaga mu nkambi we nta nkambi yabayemo yahise ajya mu Bufaransa ngira ngo nta nkambi bayo nta nkambi y'Abanyarwanda yabagayo yafashe rero uyu munyamerika ku itariki 8 Gicurasi 2013 bafata umunyamerika muri cabinet asimbura ofete yari asanzwe ari advisor yari advisor wa Kayumba yego ako byarimo n'agasuzuguro yari advisor wa Kayumba bamugira deje bamugira deje Kayumba wari acting bamukura Kayumba wari acting yego ukurikije ukwenda byari bimeze yari kumanuka akigarukira muri ya departement ye yakamerwa yakayihujiyemo kamerwa na Rambofa MPPD noneho yaje guhura n'ingorane niyo nama bashyizeho witwa Muzayire Gaju kuri MPPD Mukazayire Gaju Chelsea yes bamushyiraho noneho ya division ya kamerwa ni Rabofari barazihuza yego uyu bamushyiraho aba division manager wikitwa medical procurement mudamu medical procurement and production division Kayumba ubwo no kuvuga kugira ngo ugire ikintu uyobore departement no kufite division byibuze irenzimo yego departement yarigizwe na division ebyiri zibimwe banayigabira undi no reason kuri we rero yumvise yamaze kumva itangazo ry'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri ku gitondo yamiye mu rugo ibyo byari byagabwe niko byagenze binagwa aho yamukubise yisubira kwigisha mw'iyi nama habamo ikindi kintu bita ngo turaza kureba uburyo ofite impamvu turi kuzamuka ibi byose n'abadukurikirana babyumve buri mu minisitiri yari afite izihe ngufu kuri RBC yego ese bavanaga ashaka izihe nyungu ashaka izihe z'akazi ese byagendaga bikinjira gute muri kabineti byibuze abo biri bugireho ingaruka nta no wabahururije burya ryo ushaka karajya urapfura ariko ikibuye kijya kugukura cyane rwose hari igihe uba utwaye ukarangara ku muntu muri kumugunga ugahita ugaruka cyangwa umuntu akavuga ati ubwami bwawe bwagabwe tabara ibigiye kukubaho birakomeye ubwo Herant ajyaho bamuhaye witwa Andrew Makaka Andrew Makaka aba principal oya ngo ubundi kwingoma hariho abadidigi babiri kwingoma abadidigi abashefu ba departement bahitaga baba deputy voilà or departement zari ebyiri abadidigi bari babiri noneho Hiradi bamuha principal deputy director general no kuvuga hari deje hakaba principal deputy none hakaba none n'abadepite urumva inzira n'abadepite kandi ubwo abadepite ibyo byabayemo hagati abadepite nibo ba processingaga nuza muri organigramme nibo bari barimo uwo ngwaje ari poste nshyashya uyu yaje iyi poste inama y'abaminisitiri yo ku 8 z'ukwa 5 2013 yamwemeje kuri organigramme nta nuriho atariho utekereze kwemeza umuntu yego nyine kuri poste ariko ubwo yego nyine itari kuri organigramme ariko nyine biterwa na policy maker icyo yaje abwira cabinet niba avuga ati muri RBC hakeneye uyashobora no kubihorera bade bakayishyira se bitasabwe nyine ndiye kukubwira ashobora no kuza ibya organigramme nabigarukeho
bitewe n'imbaraga afite aha bitewe n'uburyo oya n'abadesida batabanza kureba ngo uze ufite uwo muntu azana ibintu biseye buri gihe poste itaba mu zindi ministeri ushesha oya iyo twavuga ngo kwa runaka niho ntabwo basika ibiheri oya ngiye icyo nkora no gusesa urumeza ndavuga kujya gushesha amasaka n'imyumbati oya imyumbati nigeze icyuma kidasika ibiheri nicyo kwa runaka ntiba nibi biro ningasire zirasaza nawe rero nawe yajyaga bibata minisiteri nk'izindi yego arya yabibwiye Nyangezi no okay umwanya ujyaho n'umuntu ajyamo ariko oya umuntu ajyamo ariko umwanya ajyamo utarajyaho yego kuko kugira ngo umwanya ujyeho ko organigramme nayo inyura mu nama y'abaminisitiri ubwo se abakozi bahembwe bate hashize iminsi cyangwa gusohora amafaranga byagenze bite mu kwa gatandatu 2013 abakozi hashize iminsi 45 abakozi batarahembwa ukwezi n'igice donc bahembwe ro 45 niko bajya babivuga kubera ko uyu wagasinye ku mishahara ntabwo organigramme ntabwo basanzwe oya ntari mu bari buhembwe ntazi nayo azahembwa nicyo cyabaye ikibazo nari nzi ko yagomba gusinya ahubwo ntabwo we nteri mu bari buhembwe kuko umwanya we ntabwo wari utarajya oui kuko yari buhembwe yarataramenyekana ese wabuze wahemba abakirina principe mutese yewe atarahembwa ubwo wagaburira inka zitararya ubwatsi bwanabuze uvuga warya ihene ariko gasigara ni yego okay bamushyiraho Andrew Makaka iminsi 45 irashira ariko biza kwihuta yarafite imbaraga cyane yes hanyuma arangije ngo umwanya ujyaho barawemeza yungiriza Herald mu mikorere na binagwaho nawe biza kwanga kuko yatubizwaga kenshi so gutubizwa kenshi mu mikoranire yavuze ko atigengaga ati arasezera byageze harasezera bati RBC ntabwo yigenga mvugirwamo yavuga ko yakavuze nuko ari umuzungu nyine ntabwo bizi oya si nkorerwamo nkanakorerwamo Herald Mark wari Bayiringo wize Harvard akiga Washington akiga Massachusetts yaranditse yararikodingaga yajyaga ava kuri RBC hari ahoze urukiko mpuzamahanga akamanuka hano yari Sonatube akamanuka n'akamoto nta modoka yazana agiye kwitaba buri trip akoze akayandika asezera muri speech aravuze ati nitabye kuri Minisante inshuro zirenze 400 mva ku kazi njyayo nkagaruka nkava Remera njya Sonatube njya kwita gukora iki ngo ministre aragushaka yagera yese bakavuga iki nari umukozi we watinze kuvuga iryo ministre ashaka inshuro 400 mu myaka biko ubwo ubwizo nizire fomu ni handi bavuga ngo aragushaka banguka mu minota 20 ubuhaje iziri fomu zo yarazakiraga ntabwo zashyize muri raporo amutumiza barabavandimwe bararikodinga ubuzima bwabo bwa buri munsi nakoze bazakore niyo raporo rega ntabwo ari nka twebwe ni yare ni bucyana yandi naho ndiwe uko atumije akadona Herald yarasezeye asezera akora inyandiko yerekana ikibazo gikomeye cyane cy'ubujura mu kintu icyo ari cyo cyose ariko mu inkingo yavugagamo ko muri 2012 haba haranyerejwe amafaranga miliyari 550 ayo mafaranga yari hari uburyo bubiri yari baguriraga ikigo kimwe zimwe ntizize ngo nizize izindi zikaza ziri expire izindi zikaza zarapfuye akaba raporo y'abazitewe ntazo babonye guhimba abazitewe buryo bwari bwo bwose hanyuma avuga ko avugana na Paul Zabaringa zarimo stock y'imiti yakodeshwaga miliyari 1.4 ku mwaka stock y'imiti
miliyari 1.4 irondo rivanze n'ibisambo nuko ibiciro biba bito arabigaragaza bicikamo igikwa muri minisante n'izindi nzego ziyerebera haba n'ibukuru umwese umuzungu amenya umuceri hasi iki gihe avaho yari yaraporopoje ko ya poste ya Andrew Makaka ivaho ariko nawe yaruzikoza ivaho uzatera ibuye mu karere ku karere ivaho donc avaho yavuze ko nta principe singombwa principe DDG singombwa aproposa ko habaho deputy noneho baba chef ba departement bakaba head of department bagahami wabo akagira DDG umwe principe akavaho n'abadidigi babiri bakaba chef ba departement bakagenda kurumva nawe yarabujije abantu ikigo cyari gihungetse cyari gihumetse umunyamerika su oya ariko uzi gupanga ibintu nk'ibyo condaza rero bizima buretse gato gupanga ibintu nk'ibyo bizima uzi neza ko tari we mugenerwa bikorwa wabyo ati nubwo ngiye ni buri kigo cyabaho neza ari uko kitagira principle kikagira DDG byaragonganaga urumva byaragatogo nawe urabyumva muri DG principle DDG n'abadidigi babiri ukabona kugera mu madepartement bose bahembwa kandi bigeze mu kwa 2016 Condo yasimbuye Hiranti n'amaminisitiri amwemeje na Condo Janine yego umudamu w'inyangamugayo na utaroze ikinamba nawe nawe uvuga ubutindi n'ubutiriganya n'ikinyarwanda kiringanye aza mu kigo kirimo abarakare yego kirimo ubundi biri iravuga ko kabibutsa akantu kigeze kwa mu butayu we ntabwo wasomye isezerano rya kera abijujuse abarakare n'abatonganye ntabwo bageze i Kanani reka basigaye bariwe n'inzoka bishwe n'inzara mani itaramanuka bishwe n'umwuma amazi mose atarakubita ku rutare ntabwo baguye mu nyanja itukura ariko kuko ibyo byo twese nabirebye muri filime inyanja baguye mu bapfuye mani itaraza bitewe n'umwuma imvura itaragwa bicwa n'inzoka mose ataramanika y'icyuma ngo uyirebye hakire abapfuye imbere abapfuye ibyo byose bitaraba ni abijujuse abarakare n'abatonganye shawo ni umugani ese ko ari umugani ahandi bimeze biti Condo berazamo yasazemo abijujuse abarakaye abatonganye bose bagihari kandi ari imfura y'u Rwanda ariko buri muntu wese akaba afite icyo ahagarariye by the way ubwo Hiranti agiye Makaka yese avaho se cyangwa byarajyaniranye hano bamenya harengeye oya poste yari ibona beba ariko navugaga niba we yaragumye mu myanya y'isigaye hasi Condo araje asanga deputy Kayumba Pierre Claver Kayumba nyakwigendera twibeshye ahubwo hasanze umugabo bita Kamanzi James niwe barasigaye ari DDG nkuko Hiradi yabivuga bara bivugwa ko yes uyu wavuyeho mu kwa kane Kamanzi nawe yiretero presence yarabanye n'ibiturika dusozaho mu bantu ziruwano byizaho muri hose yabaye mu biturika yego shatse kuvuga iki yari retired vuga ko yari afite ipeti rya majoro ubwo niba namubeshye simubeshye nabi yari general n'ikibazo yari general wa mu icyita rusange ni ibiturika cyaba ari ibiturika officier supérieur yes donc iki kigo nawe yarakimazemo igihe yugiriza Condo aje musangayo aramwegera zimwe mu nshingano za Condo azishyira kuri Kamanzi nawe kuko Kamanzi akenshi ni nawe akunda kujya mu nteko kwitaba Kamanzi ntiyasuzugura ntiyatongana ntiyarakara ayoboka ahubwo uvuze ibiturika agira ngo wenda yashatse guturikana Condo yaciye bugufi yirengagiza ibyari ku urumva noneho 2016 ubwo kurenyeza ukwacu
conda gihe 2016 ku ngoma yego yabinagwaho binagwaho minisiteri yamujabutse mu kwa karindwi oya yambuwe yaramujabutse nta bara yabishyize nta bara yabigize wayimuhaye kujabuka nyine nta ruhare uba wabigize nubwo yagucika nta bara yabigizemo yarakishaka wayimuhaye arayimwambura mu kwa karindwi ayiha umudamu mugenzi we Diane Gashumba hashize n'igihe abantu bararindiriye yego yavuye mu nama ya AU ubundi bajya bavuga ko imbarutso ibindi byose ubyirengagije ibindi byose ubyirengagije imbarutso bavuga ko imbarutso ari umukwe wambukiranyije korutege y'imodoka y'aba perezida baje muri AU umukwe we hanyuma baramufata bafashe umukwe nyirabuko ati navuganye no hejuru baramurekura ariko mbanza nabo muri CID bitaraguye neza kadugende kurumva kurekura umuntu uvuga bakubwiye ngo abaje ati ko hejuru nta nyandiko nta ko hejuru se barandika kareke akora mudamu yaratinyitse rero umuntu ugenda agatanga amabwiriza nkayo bigahita bikorwa bikaba umuntu akemera kuvuga rero ko byaje kumenyekana bambwe nafize nafu niko tuvuga mu Kinyarwanda yego oya umudamu avaho ariko abantu bakoze ku gihe cye avaho nawe abacumi baduha Diane Gashumba avuye mije prof yego Diane Gashumba wigeze kuyobora n'ibitaro bya Muhima na Kibagabaga ngira ngo yigeze kuvuga mu itangazamakuru abanyamakuru bamwe bagafungwa basumani biraninuza niki hari urubanza rutabaho tutagira gute oya urukiko ni rwateranye basumani bakabakatira arinuza hari oya bagizwe abere nyuma karige buriya muri barafunze ari umugabo yigeze kuvuga ngo nareba abakuru bavana insibo nshaka iki aho abakuru bakuri bumba ujye kureba abakuru bakuri bumba utagiye yose nyine ukahabona wihiza ukuri karige oya ariko basumani bari bafungiwe kurya ruswa gira ngo oya barayishinjwaga ariko byose byari ibyo ngo basabye ruswa kugira ngo batavuga ibyo babonye byose byari ibyo ubibonye ntuvuga byose ni ukuruguruka abakuru bakuri bumba ibyo bibaho ariko se utabyanditse utabivuze inkuru ziba zabuze ntabwo niba si ujya kuri mugenzi wanjye ariko kujya kwishyuza ngo ntabyandika kera umusaza baramuhamagaye yaragiye aragaruka bati nababonye umugore runaka nabonye bamutunganya babijyana mu rukiko mu Rwanda se nyine muri Gacaca bisanzwe ngo abantu babijyana bagikemure yego umusaza abona bigiye gufata indi sura barahaguruka n'agakoni rwose ati uyu yantunganyirije umugore yangire mu nganza kuri bumba uriya musaza niwe wamubonye umusaza wabibonye ati umusaza afata agakoni arahaguruka arandara ati rero uko ngana uko abantu bose baracecetse nubwo biba sindabona umuntu mukuru aryamanye n'undi yariseguye ati nubwo biba sinabona umuntu mukuru aryamanye n'undi sinabona umuntu aryamanye n'undi urubanza rurangira gutyo rubura ibimenyetso uko ngana uko sindabona umuntu mukuru aryamanye n'undi nubwo biba urumva rero mwavuze ko atababonye byari icyo kibazo cyo kurunguruka cyo kujya oya karagaciyemo ariko byateje saga kubabona natwe rero kubona abakuru baryamanye ni kimwe ariko kujya kubivuga u Rwanda ni reka natwe tubyihorere oya nta mpamvu umudamu bamugira minisitiri yego aba minisitiri kurengeje ukwa 2016 no ntabwo aribwo Diane yabaye minisitiri yari avuye muri bije prof minisitiri wa minisante aho avuye ahantu yarari mu kwaha kwa primatire umva noneho agiye muri minisiteri muri top minisiteri zikomeye ingeragere igeze mu mukeye iri minisante muri minisiteri zitabaho mu gihugu gikore oya utanahiwe ariko bije prof utanahiwe ari we wese
bien sûr ninyuma nabonye mvuga ngo ni muri top Harashyushye. harya muri Arusha bari bayihaye ndera maze n'undi yari ntawe ukurije iki gihe muri Arusha bari bayihaye Karemera Colonel Dr Joseph Karemera niwe bari bayihaye muri Arusha kandi koko ni nawe wayibanje 9 Karege hagataho Diane ararahizamo hagataho arahirira kuyobora Minisante ararahira hariyo kiro ku mugoroba habaye n'ibirori bikomeye iwe hari mu Kagarama hari atuye ababirimo bavuga bikomeye no kuvuga iki ibirori bikomera kwera amazina birimo bikomeye se bibera mu rugo cyangwa bibera muri hoteli zikomeye mu rugo ko muri bwakira abantu warahiye okay hari abantu bakomeye nk'aba Musoni aramuzi nous avons deux Musoni local James ubu icyo gihe yari Minecofine cyangwa Minarok okay ariko gutyo akumve uraze akeka nkubwira ibizigira byari bihari hari Businge uyu wahoze ari minijist uvuyeho ambassadeur hari IGP Gasana uyu guverineri w'Uburasirazuba ndikubwira ibizigira byari bihari yego hari Mutangana procureur share kundi bwihorere okay mabera nabona shake mwuka kuvugira ndi n'umusaza ubaha cyane ariko nabari ubwabo w'ibizigiro biruti ibi byose iyo hakurya rwose kabisa niwe bitirira amatwi n'umugabo ngira ngo hagataho umudamu afata ijambo kareka nkubwira akagestere keza yavuze yego waba uri hagati y'aba bagabo waba uri hagati y'abagabo n'iki cyamunanira uri hagati y'aba bagabo n'iki cyamunanira ariko ngiye iyo mbivuze burya mbavuga inkotanyi iyo mvuze aba bagabo bavuga inkotanyi nanjye mba numva nta cyakunanira ariko rero urebye mu bashyitsi ufite kandi ubwo mvuze bake simvuze ababungirije navuze IGP ubwo ntitugenda no mu biturika IGP ze ntaturuka mu biturika nawe ni ibiturika kandi ubwo niba ari we munini uhari baza bo munsi ye bahari avuga ati niko kuvuga ngo ndashyize buryo yicaye akareba ibirori bye akabati Minisante ni Minisante ariko se hari abatari batumiwemo bafite ubwo ni n'abandi bari bahari n'abandi bari bahari nakubwiye aba hari minijiste hari police hari parike hari minaroke ariko se wamugani none ukongeraho namwuka ntabwo yabeshyura oya ntabwo yabeshyura hagati yewe akigeramo nawe minisiteri yarayirebaga ariko umutima wari uri muri RBC ni ngombwa umurimo w'ibirayi bisarurwa bijyahe kuba chips ashinzwe ibirayi ariko bigomba kuba chips nako muri RBC habaye ikibazo ananiranwa na Condo yego na Condo barananiranwa neza mbere damu bikavuga ko ahamagarwa yisobanura ahantu hariho hose bavuga Condo Janine nawe ahamagarwa ibyo binago yakoraga Hiranti nibyo Diana yakoreye Hiranti na binagwaho barananiranwe tukuru Hiranti yari umunyamerika byari bigoye ko binago yakwirirwa muserereza undi yabonye byanze arasezera umudamu nawe n'uyu Condo yabonye byanze arasezera nawe yavuye muri RBC kamunaniye nawe agenda Norway nta handi agiye ariko ibyo binavugwa ko ni ikimenyetso kibi kwivana ku kazi ntabwo yanamukurikiranye bakamwangira yuko yigisha no muri kaminuza z'ubuzima zigisha iby'ubuzima muri mu Rwanda barakurikirana cyane oya ahubwo barahana biri mu mategeko se ko unaniwe akazi runaka nakandi bakamubuza cyane izambaraga n'ubundi uri hagati y'aba bagabo sinze kwitiranya Condo na Anita sinibuka neza uwo oya Anita ntabwo yari muri RBC ndumva ari Condo Anita yari PS ngira
ni condo niyo muri RBC ndavuga uwo bagiye kwigisha muri ntuza muri okay mu mashuri ya Minisante ubwo n'abadukurikirana mwe barabafite amakuru menshi bazatu ariko hagati y'umwaka mbere uko Diana za hari menemene mu aha rero reka tujye kuri buje ubundi ni naho rizingiro riri hagati y'uko binagwaho ingoma ye iba menemene hari hatangiye amavugurura Herant ibyo yagaragaje araye ari bunyabwa hajya yavuze ngo kubujabuka iraye iri bumujabuka imyaka yabanjirije kujabukwa hari miki ubwo ndagira ngo Herant yamennye umucereka nkoresha mvuga yabo muri sport ikibazo abantu bose barikanga ikibazo yamennye umuceri yamennye umutanzania yamenya gikonko amena bugarama amena yewe we Minisante na wa wundi wa nikiri wa gikonko ni gikonko nayivuze gisagara nayivuze ntabwo kiganiro cyako yamennye gikonko na bugarama n'umutanzania Pakistan niyo yayaritse uryoshye gikonko no umuceri uryoshye nuko baraza akarege katubanze twamamaze amakaro meza ni Karo Plaza Sage amakaro ya amakaro meza Sage Ceramics aboneka ku Karo Plaza ku Karo Plaza katugezemo naka gapulise muri na nimero zabo tugaruka dusome no ku mazi muraho waba uri kubaka cyangwa se gusanuka ukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe Credo Ceramics bafitiye amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi harimo n'ayamamaye ku isi hose ya Sage Ceramics tubafite n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza tubafite plafo za rangete douche na toilette byose byiza cyane dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya station ku nyubako ya Karo Plaza waduhamagara kandi kuri 0788 82 50 46 ikirenze kuri ibyo turanabatwaza Herant yerekanye ibibazo byari mu nkingo byari hehe bamwe baranafungwa abandi barirukana mu bitaro ngira ngo harimo ibitaro Kabutare bo baracyarimo Kibogora Kibuye Nyagatare we yamazemo ibiringira ngo Ruhango we byarangiye yiyahuriye ibyumba Gahini hari abakirimo icyo gihe witwa Maurice Gatete wari kurindwe y'inkingo abakozi yarafunzwe Ngabo Fidel wari division manager nawe arafunzwe division mahego yari division manager aba baziragira ngo ingingo zaratanzwe na Gavi kuko Gavi nawe yaraje ikora raporo ihuriweho na Minisante RBC na Minisante RBC na Gavi yego nyine basanga ibintu namahano hagati ubwo condo yasimbuye Herant ayoboranye na Kamanzi bari gukurikirana ibyo ngibyo aba bose barirukanwa ababanga bo Fidel ngo ari inshuti cyane aba bose bari inshuti cyane ngo na Minisitiri Binagwa iya hari abajya bavuga ko shoferi wigeze kumuta Rugendo urahazi mfasha Rugendo natangiye kuhagenda nari n'umuntu Rugendo ubwo ni hirya ya Rusororo nyine ariko ni mu murenge wa Rusororo kinagiye kuri reba hano uzamuka ku Masoro ni hehe ni kuri kangahe 12 hirya yaho urya Murambi 15 abantu bajya bavuga ko umushoferi yaba yararakaye shaka yiparika ku ruhande akayivoma agafata akamata akitahira wa Minisitiri ntabwo yarazi gutwara Mufaransa cyo ntame ariko ntiyayitwara kugira ngo anerekane ko kameme umukozi bamuhaye atari kuzishinga uyu Ngabo Fidel niwe wagiye kumufata amuvanayo Ngabo Fidel avuye muri RBC nubwo nyine urumva ubucuti abantu bari bafitanye ko bashobora kuba barahamagarana baganira inkingo ziramukira ariko sponsor wa mbere w'inkingo yavaga muri SPU yobowe na Ngamije uyu l'actuel ministre inkingo za SPU donc ibibazo mu nkingo donc Ngamije yabaye amafaranga y'abaterankunga yajerwaga
na SPU SPU ngamije yibayemo kuva 2007 kugera 2017 nabimazemo imyaka 10 RBC kajera bije ya leta yo kurwanya ibyo sibyo none inyaba ari ni SPU zikajya muri RBC zikabona kujyaho zijya yego none RBC akaba ariyo ihimba raporo Gavi yaje ireba RBC ntabwo yaje ireba SPU sibyo se noneho raporo z'abangaba muri division ya minisa ya RBC kwa Gatete Maurice urumva raporo yayo niba SPU iyoborewe minisante raporo yayo hagombye kuba gukurikirana ese ni ukuri cyangwa si ukuri niyo mpamvu n'uyu nguyu ngamije uriho ubu ngubu icyo gihe yashyizweho question mark kubyeshuri niba yarashizwe harimo vaccin hanyuma sponsor Gavi akabona ko hari kibazo Gatete Maurice akabigendera amashinzwe vaccination muri RBC kandi vaccine ziva muri SPU berumvikana izo ni metero yego nawe yibajijweho ibikorwa remezo bitarangira ibikoresho bipfuye harimo no kubaka harimo na infrastructure ibitaro bidindira ibikoresho bitagerayo gukodesha izo nyubako za miliyari na miliyari ibyo byose byari bibariyemo byari bya SPU kandi raporo ya Hiranti agatoki yagatungaga na SPU kwibinatari byiza irimo uyu Lagtwera hagati aho minisante ibonye bitangiye kumera gutyo ministeri iri bugira ikibazo ubwo bantu bari no kwibaza ku SPU iba muri minisante kandi batimplementinga habaho reforme icyo gihe SPU ya donc SPU yari muri minisante kugira ngo ifaranga risohoke rya SPU ari ugusigisha PS na minister habayeho ariko ibikorwa birajya RBC ubwo habayeho ariko ryari ikosa habayeho kuko SPU yari nka implementa ukoresha amafaranga y'abaterankunga ariko akaba kwa police meka ayo yarerere nyine nakana ba ministry bishigarije n'ahandi hose zirahaba no mu bindi buruzajya muri Minagri usange ngo bakora imihanda ngo Fida Road izenguruka mu mirima yacu oya muri Minagri aka kantu kari ntuza karakayerere kuko ufite SPU nayo yakagombye kuba muri implementation ariko manza n'izindi nyuma rero reforme yaje kubaho reforme yatangiwe ku bwa Binagwaho ariko iza kurangira ku bwande ku bwa Diane Gashumba hanyuma reforme ifata SPU iyohereza muri RAB iyohereza none RBC ijyana muri RBC bivuze ngo uwayoboraga SPU aripotinga kuri PS na Minister Binagwaho agiye muri RBC akaripotinga kuri Kamanzi na Condo niko ndikubivuga neza koko yaragiye kandi nabo ngaba kimera nk'igikoze departement basi yego nyine departement yo muri RBC yo muri RBC ariko none ikibazo ntibe na departement gusa ugasanga ibikorwa bye niba ari binyura muri departement niyi azanyura ku wa departement kuyobora iyo departement donc abashobora kuvuga n'ubundi yari hasi babyita gukinagiza abashobora kumukinagiza ni benshi gutinda gusinya urumva buri gikorwa bwari iki departement arabanza kugenda mbere muri RBC yateruraga document kwa Uziyeri muri minisante akiri minisante kwa Uziyeri kwa Binagwaho SP kiri davuga kuri Uziyeri Binagwaho agahita ajya mu bikorwa agiye RBC bigomba guca kuri departement icyo gikorwa kirimo bikajya kuri DDG Kamanzi bikajya kuri Ministre Uziyeri ni wa muhanga waguhingira umuceri ako ntumurindisha inyoni ariko nubundi kugira ngo ibyo bintu byombi bishobore ubundi se bo birandira hari umuntu ushobora guhinga anakumira ibisambu ibyo bishobora ni inyangamugayo ni reka mubwire wenda ntanga akagero koroshye ngewe no bamura ntongana n'abantu ngo ukoze inkuru unayisharinga no ntabwo ngiye ntabwo shinzwe leadership y'inkuru ntabwo ari yanjye akazi kanjye ni ukwandika none urumva we niba hari umuntu uri SPU barakorana neza Uziyeri nta kintu mwapfa kandi niba document irimo akazi ibyayiba inyuma ubwo ni ibyawe hanyuma SPU igiye muri ugazabanza hangane n'abayinite
bien sûr sibyo oui. ahangane n'aba division bizazamuka kuri departement bizamuka kuri DG bizabone kujya kuri DG ibikeneye minisitiri bazabimujyanirayo ntazanajyayo oui unyine kwa minisitiri ajyayo DG warabise kandi we wari wahigereraga urureri na minisiteri rwari rucitse iyo mwana yaragiye kwifidinga yaragiye gushaka uburyo yiga yaracutse umwana yaracutse buzonge cyangwa akiga guhekenya nabyo bitoroshye ibyo bintu biravuna ngamije ayobora SPU ariko yaba Condo yaba Kamanzi James batamushira amakenga kuko raporo za Heranti nazo zamushaga mu majwi bati wa muntu noneho nta yavuze muri minisante aje hano nta bimenyetso bihari ariko mwitondere voilà bien sûr ben oui kumwikanga wenyine n'abandi dokima yazanye ubanze musome neza ya propose ikintu uretse ya propose ikindi uretse amafaranga atangira kuyasanga yakora propose mu cyongereza bakazana abatranslator bati nta wamenya icyo yashatse kuvuga cyangwa ibintu byo byakozwe koko abona spotlight yewe abona rahigwa we umugabo bigeze haravuga ati rero abasigira ibyabo yashaka ko yaragiye bukura akabaza mwuka ati ndagiye ndapfuye batigendere sinyikora batigendere arasezera ajya Norway yigira mu muhanda niko tubyita arabanza kugerageza ubukonsultance biranga gerageza utundi tuntu twose biranga ntabwo byatinze ariko gira ngo ajya muri OMS yagiye muri OMS 2018 kandi muri SP yavuyemo 2017 yamaze umwaka nta hagati aho Condo nubwo akemuye ikibazo cya SPU avuga ati wavuzwe mu raporo n'undi ufite akayihayiho dukeka ko agafite navemo nawe minisitiri ntamworoheye minisitiri ubwo yari Diane ntamworoheye gute kandi aho ajya undahagera byarangiye Diane yatangiye amusaba ibisobanuro hahandi abamusaba ibisobanuro n'ibiki byose ni hahandi yazaga akirukanisha abakozi muri RBC atabwiye deje atabizi ibyo no gukorerwa yasuba imyanzuro y'inama y'aminisitiri akabona runaka yagiye kugira ngo uwitwa Muhimunda niko yagiye umwe wari ushinzwe indwara zitandukanye nuko yagiye donc yagiye biturutse muri ministeri kurusha ko byava kwa deje warabise nanuza nabirasa nabirasa wari ushinzwe ibikorwa remezo nawe nuko yagiye na nyuma yaho Diane udazivuye kuri ariko na nyuma yaho ariko ibyo bintu bishyirwa mu bikorwa gute niba iyo bibaye bitubahirije organigramme oya se na ministre atagushaka kandi afite inzira ashobora gucanoringamo ngira ngo abwira ntuza abwira deje buriya ni nacyo kibazo kirimo abantu buriya gavana yakwirukana gitifu umurenge atabwemeye nyine nibyo nakubwiraga aba bantu bahabwa imyanya mu nama y'abaminisitiri habaye abantu babaho mu manegeka manda yabo ni ibyumwe ndakumvise none reka tugisobanure do bivuga ngo ministre wa minisante yabivuga muri kabineti dose yagendaga yo byarangiye sans avis ya DG wa RBC yasigaye mu bypassing nabyo harimo kuko bajyaga bashaka kwegeza y'umukozi bajyaga bashaka kwegeza y'abakozi bigeze gushaka kwirukana umukozi wari muri unité infrastructure atari birasa ari umukozi yari division yego yarayoboye division sibyo division departement division ibintu nk'ibyo ariko akagashami bageze no kubafunga bose nabo ngabo batandatu baranayisenyuye unité yose bazana bashya uyu ntabaje ntikibaho cyasigaye biraho nkeka n'ubu ntabaraza amahari ngira ngo bagenda bazana kuki se nubwo twihuta kuki iyi ntuza yateje ikibazo ku buryo ubwo niyo yashinzwe ibitaro infrastructure muri RBC harimo umuntu umwe wigeze kwirukanwamo yari dafu financier directeur administratif et financier ibaze bazanye kontra hakozwe kontra ya surveillance y'ibitaro bya Byumba sibyo ibitaro bya Byumba muri kontra bavugaga ko umuntu sorry
n'imirimo nihagarara ushinzwe surveillance azajya akomeza akishyurwa kandi nta kiri gukorwa ntakiri gukorwa imirimo iza guhagarara aza kwishyuza kwa dafu banga kumwishyura dafu wa RBC nyine bose aho byari kunyuraho kandi byari mu masezerano baranga ariko byari mu masezerano bamusaba ko amasezerano surveillance yari karege yari company oya nyine uretse gato rego uri kwihuta okay ubundi mu mategeko amasezerano atisunze amategeko nta gaciro agira imbere y'amategeko yego ntago nazo ngo tuvuge ngo mbikije umufuka w'urumogi ngo nyuma y'icyumweru nzawigurishiriza oya ntago abantu se baza amategeko nyine iyo kontra irimo ikingo itubahirije amategeko impande zombi ziravugana zikayishyiramo zikayikosora zigakosora biremewe icyo gihe se nta bari go advisor babagaho no kuvuga baramuhamagaye ibyo bibaho abantu n'abantu Okay. niyo mpamvu itegeko ryikikije gutyo okay nzashyirwa mu bikorwa n'abantu bashobora gukora amakosa reka nikikire gutyo ikitubahirije amategeko nta gaciro kigira imbere y'amategeko ntabwo twasinya nano ubwo rero surveillance ayirambere ya miliyoni 10 nubwo akaba icyo kintu tukivuga ndabyibuka surveillance rero ntushobora kwishyurirwa surveillance mu gihe imirimo yahagaze nkuko nakwishyuza naragwaye amafaranga y'amakorano nkajya mwishyuza nguma inote 50 z'inkorano Joseph kutagishyira amafaranga yawe bireze voilà ariyo bari kuyakora ngo bakayaranguza n'abayarangura basigaye bajya kuyarangura babizi bayarangura mu Rwanda se bayarangura ngo babizi bamenye ko bazafatwa ariko ukarangura ijana ukamuyumva 20 kimenya hanyuma agiye kwishyuza uyu mugabo Diane yajyaga ahamagara aba bayinita infrastructure n'abandi bose bashinzwe inyubako agahamagara na rwiyemezamirimo mu nama ngo akaza agasiye ngo mwishyure uyu muntu akavuga kuki mutishyura uyu muntu ndetse ibyo iyo nuzira ko iremewe birangiye iyo procedure nabundi rapfuye irapfuye saka na accountability rwemeza mirimo mu nama ya staff akaza kwishyurizamo no yazamwe n'uyoboye inama byaje kurangira ya unité iragambanirwa umuntu witwa Baho ura muyobozi wabaho iyi bafunze nanone yaguyemo umugore wa umukozi wa Rwanda Revenue yandikiye Diane Kongo ni isoko ritarapiganirwa ngo afite ibibazo by'uko bazariho umuntu utari we oya ngo afite ikibazo ko isoko ryari ritarapiganirwa hari umuntu bazariha twabimenye kuko bari gukora reference zishingiye kuri runaka nawe yari mu bapigana ariko urumva ikosa yakoze nacyo cyabarokoye mu rubanza barabiburanye biriya bya S-Mark zo kwisi usanga nk'Ubudage bwarakoze S-Mark y'amatara yo mu bitaro yego standards z'amatara yo mu bitaro n'ibindi bihugu byose bikora amatara izindi nganda zose zikora amatara zikisungiye yo mu Budage uzabona nk'amamodoka ajya kugira amatarasa cyangwa spotlight kuko ushobora gusanga standard wazikoze tudukurikije aho ibihe bigeze imodoka zigenda zimeze gutya imodoka izagira amatara angana gutya ampure zimeze gutya n'utuzeru n'uduki ugasanga bazikoze zose barisunga izo standard nk'u Rwanda nirwo rufite S-Mark y'isombe umuntu ushaka gukora isombe ku isi yisunga standard z'u Rwanda ushaka kuvuga ko na S-Mark y'ingoma ari Burundi buyifite rero kuvuza ingoma utasabye uburenganzira ari nka product babikora oya bivuga ngo muri Cameroon ikigo gishobora gutanga isoko ry'isombe kigashyiraho specification technique za RSB nabo nicyo cyari cyabaye batumije amatara
yo mu bitaro n'ibikoresho bashyiraho standard z'ikigo cyo mu Bwongereza cyo mu Budage nyine cyemewe kugomba kuyagemura n'uwaba afite bazaza nafite standard z'icyo kigo igicuruza cyo cyashyizeho standard RBC nticuruza iyi no gushyiraho standard RSB n'icyo gusa nabo iyo dosiye hanyuma rwiyemezamirimo se yazanye atariyo arandika arabidefanda bica mu nkiko Mutangana arabazirika Mutangana na Diane urumva gahunda uko yari azirika bahe azirika abo bakozi bashaka specification zitujuje za standard abo batatu bose ya timu ya infrastructure yahizwe bukwari yego ibyo bari bakoze biremewe ibyo bakoze byari byemewe baburanye bakabareko ariko Mutangana ruvuze ni umushinjacyaha we yabaye abashyizemo bavamo muri mucamanza kuba barabacinje birakomera umucamanza bari kandi CID urumva byari byoroshye gute CID yaba nyine babizigira yicaye uwo mugoroba uwo munsi Mutangana yari ahicaye undavuga ati niki cyakunanira uri kumwe n'aba bagabo ariko se wamugana inite yanjujubya inite n'akantu gatoya ngira ngo byavugaga byamurara n'ibiri hanze y'ikigo hose akayinite uyoborera wa mudafu ntiyamenya aho araye sibyo dafu are ndani cyangwa iwabo inama ya minisitiri yasohotse atibona ko mwanya we bawutanze kandi ibyemezo by'inama ya minisitiri bisohoka neza bandi kwaje ntibandi kuwagiye oya ntabwo bavuga ngo batanze itangazo rishyiraho umudafu ya minisitiri byaje bitanga umushya kumenya aho yari nibyo ababyeyi n'abavandimwe yarazize arakize ati munkize ntibamenye aho barengeye itangazo riza rivuga umudafu mushya wa RBC gifunzwe hasohoka ibyemezo by'inama ya minisitiri bivana iyo inite abo bakozi bose hanyuma ubwo na Condo yaraseze yaragenda nyuma y'urugo bari bamwambuye amaboko ariko nushaka kumva aho byose byanyuraga uzatega amatwi bari mu mwiherero wa nyuma Diane yitabiriye mu kwa gatatu wa nyuma yagiye igihe yabeshye inkingo kwa kabiri wa nyuma atagiyemo ahubwo wabaye mu kwa gatatu aherutse mu kwa kabiri byamujabutse we na bagenzi be nka babiri bavuga ati icyo gihe perezida aravuga ngo turakubaza ukabeshya ngo aho gukandikirana n'umuyobozi w'ibiro byanjye yandikiranaga n'umuyobozi w'ibiro bye yarindi icyo gihe Ineza uyu uri muri task force ya covid icyo gihe wari umuyobozi w'ibiro tugasanga murandikirana utumesaje ati mwaba inshuti ariko mu kazi ntibishoboka kari mukandikirana utumesaje tujyanye n'akazi nyine amubwira ngo ubwo nyine aramubazaga ati bigeze he ntabara mba hafi turuba rurabaye uyu musaza yibwiwe n'iki se Karege ibibera mu matelefone y'abo badamu bo Karege katukomeze twagiye twari tuyobye batubabarije gusa niba icyo kintu uraza kumenya ko yaba umuntu binagwa atashakaga yaba umuntu Diane atashaka dosiye ishobora kwihuta muri kabinete yarihutaga donc yageragayo yarangira ubwo atraveri no cyumva neza ubivuga byinshi kare atraveri uwo muri yihorere nyine ko icyo bivuga ntabwo mbizi ndatera imetero yazihorere zihora muri maso wawe arantamira imihabo Condo aragiye rero Condo aragiye ubwo nawe nyuma bamaze kumwambura amaboko araseye barakana abantu uko bishakiye arigendera urumva ari nkaho yarasigaye ayobora igipambara niba birukana abakozi batakubajije Diane minisiteri ubwo Sabe ahita asimbura Condo yego Sabe avuye hehe yari mu bya sida mpamya ko Sabe hakozwe ikosa mu kumushyiraho dute Sabe yari ibereye muri division yari division manager oya yari muri iriya ntuza ya sida na ARV sibyo nta nubwo yari ayoboye departement yari division manager
Oya ntago rero division manager kugira batumve. Division manager ni terime yaje cyashye ivuga corporate. yarayoboye division. Chef de division. Yari chef de division. Voilà. Urakoze. Yari chef de division. Yego. Asimbutse aba head of department. Yego. Babiri. Sibyo? Asimbutse deputy. Yego nyine. Wa undi Kamanzi. Agiye kuri head. Ariko nta kibazo ndi kubona. Nta kibazo ndi. Ubuse gitifu akagari ka Kabaya ko yabaye vice mayor Ngororero nta bagitifu imirenge bari bahari. Barya cyahari. Yaragiye nyine Christine. Yaraje Rwanda zige. Christine ntago nimwe ntago yarangiye. Yaruhetse mu. Ariko so wabwiye ngo umuntu wabwiye ngo guheka mu ruhu rw'imbwa. Ngo yarakenya ibyo basabye kugenda ari umuhetso yabaye. Reka ngurundi rugero. Ngurundi rugero ni nkuko umuntu yari vice mayor muri Ngoma. Mandi kurikiyeho akaba furu mayor Nyagatare. Bajya kuzana meya uvuye wari vice meya Ngoma ubwo urashaka kuvuga ngo abari Nyagatare bagomba baza uwari wungirije wa mudamu avuze ngo azahindurura Nyabarongo Ivone wari umwungirije yaturutse Huye yari meya ageze yaramwungiriza cyabanje kumutonda wari umwungirije ninde yavuye Huye wari uhagaze uragaze yabaye na superfatation aramwungiriza oya yabaye superfebat amwungirije ntibyaje kwangaza cyaranze manda ya kabiri agiye gusubizamo abwiye ngo yivanemo arayijyana nawe rero François yari senior kare okay nasabe rero arazamutse yarazamutse arenga inzego nyinshi ariko nyine wari umwanya mu kigo gifitanye imanza zidaciye ahubwo wenda icyo ni umwere pe ni umukozi aradefanda abantu bakanabikunda ku buryo nkeka n'uwamushyizeho yaravuze ati shyiraho Sabe ni ufite abanzi bake ni ufite ibiganza byera ni ushobora guhuza bakeya ariko umwana w'abandi bamukorera inkoni ishyushye arazamutse sibyo arazamutse agezeyo agiye kuyobora abamuyoboraga mbere yenda bamwandikiye abamwatse ibisobanuro ntabwo byabura myaka 12 mu nama batumvise ibyo yakoze akadosiye ke kasubiye inyuma ndakugarukiye dosiye ikompletse kurusha kuvana vice mayor Ngoma ukamujyana Nyagatare ibizi nk'igitifu akagari nyine waba vice mayor muri Ngororero Christine Kanyange tunamusubiza imirenge yose yamugoye twakubwira ati buretse nige nawe akajya yikora gutya directeur wa affaires sociales Sabe yabaye 30 z'ukwa karindwi ku itariki 30 z'ukwa karindwi 2019 bamuhara BC yego ku ngoma ya Diane barabana Diane avaho mu kwa kabiri nyuma y'amezi ubwo ni natandatu kwa kabiri Diane nawe avaho haza Dr Ngamije abaretse gato mbere y'uko aza ubwo mamya ko abantu bicaye n'induri bube ministeri yego Diane biranze Ngamije muri siriku ya minisante na RBC yibagiranyemo ariko yagiye muri OMS twabivuze arya nyine mu OMS bombi yarahabaye ajya muri OMS ariko mu bijyanye bya siriku izaho kuvuga ngo ahita umutekereza bwa mbere byari biragoye gusa yewereje OMS ni partenaire ikaze kuri bigo byombi koze n'iyindi mirimo y'ubuvuzi za Kabgayi ubwo yenda mu kurambagiza navuze ngo yenda sibyo uziyere nk'umuntu wabaye PS wa minisante ashobora kugishwa inama ati turahashyira se ko yibayemo numwe mu bagishwa inama ariko nawe ntiyari kure kuba yarabaye SPU muri minisante na RBC imyaka 10 yari kure kuko ajya OMS mu Rwanda nkora atari hanze OMS nawe umwanya yarariho avuga ngo ni wa mwanya abantu baririmba bakoma amashyi ariko yari local wari umwanya usanzwe iyo none muri SPU imuha nyine yibare ariko uburyo yagiyemo akibaze kujya kwa mwuko kavuga utireka nigende bakakwemera batigendere niho byanyuze cyangwa kose niko bigiye burya nuko kukuramira bitanga ese wazira ukaguragiye kareke reka ugiye iwawe uri umwana wawe asuye nasohoka nkamubura
nabyihorera wabyihorera ariko nawe wasuye nasohoka ndakubura karegiye yajyanye icyo ajyanwe n'iki uko makuru we kumushoboka utwana mu rugo haka nako kwande kwa Nyaminani uko nako kwande kwa Tadeye wasohoka ukabura bwose cyangwa sagasiga ko kwa Tadeye waje ubuse kaza kukubwa ngo papa runaka ndagiye ariko umwana wawe niyo basize muri salo yendo nane urabwira uti ndagaruka turasanga twatashye ugasiga musezeranye yego nawe agiye gutyo nkeka ko mu bari kumurekomanze iyo ubajije n'abantu basanzwe bamenyerera minisiteri cyangwa se ibintu by'ubuzima n'iki bakurikiranye ntabwo haburamo akaboko ka Uziyeri cyangwa binagwaho sibyo iyo myaka yose abo bombi cyangwa na Diane Gashumba yego bakaba bamuhurizaho mu kumuhurizaho Jensi iri mu bo basaba inama ntabwo Condo yabamo kuko we urumva byagiye kuza rero agaruka muri minisiteri uwo ninde tugeze kuri Ngamije aza afite cya gikomera bya Heranti na ntuzana azafite nuko nicyatumye ibyamubayeho kazi muri RBC hagati ya Condo na Kamanzi kandi Kamanzi waracyari mu kazi ariko asanga Condo yaragiye aduye usigaye numwe Kamanzi James kari kakirimo agezemo rero amakuru avugwa hari hakurya Kamanzi yashakiwe ibishoboka n'ibidashoboka aragenda ku itariki ya 14 z'ukwa kane mwaka 2021 Kamanzi ibyo bibatekere na operesi ava muri RBC yagitinza ataraba furu na rimwe kandi imyaka myinshi yari au présidentiel ni nka bundi byari nka bira byamashami n'abatoza b'abazungu barayingirije bike barayimba byibuze ntibayimuha Amavubi ngo munanire ya RBC ngo munanire afa maragenda Kamanzi aragenda nawe asezeye cyangwa anyazwe yaranyazwe okay yaranyazwe okay noneho hagati aho hanze hari bande hinjiye bande hanze hari bande Kamanzi asanze yo Condo yego sibyo sibyo nabinagwa oya buretse gato muri RBC bavuba yego muri RBC Kamanzi asanze yo Condo yego sibyo kuri RBC hasigaye umushyashya hasigaye Sabe yego kuri minisiteri hasigayeyo Dr Ngamije voilà sibyo yego Dr Ngamije afitanye ikibazo cy'amateka hagati ya Kamanzi na Condo asanze Condo yaragiye yego ariko Kamanzi arahari Sabe amworohereje kwegezayo Kamanzi urabizi se ko bose we yamurengera yari kumurengera ntago mpamya ko Ngamije yaba yarajyanye dosiye iyo bavuga ngo iyo Sabe yimana Kamanzi hera n'urugero ari garuriro keretse niyo byarabaye nka kwa kundi kwa Diane na Condo Ngamije akirukanisha Kamanzi Sabe atabizi oya aho uyubajije umva ko habayo kuzuzanya ni wari ukuzuzanya rero babyita Kamanzi ageze hanze nawe urumva hanze hari Condo hari na Kamanzi bya bindi byabaga byose barabizi Kamanzi yabaniye neza Condo cyane sibyo yego simetero turi gutera abagani wawe Sabe ni Simba Jede yabaniye neza Condo barakorana bamera barakora pe bigeze aho byanganye n'umwe aragenda undasigaramo sibyo yego mu minsi ya vuba hari umusirikare wazamuwe mu ntera ahita ajyanwa no muri NSS umusirikare ukomeye ntabwo kuri Pepo zirya za Minadefu zibaza yamurwa bodero ni umugabo wa Condo Janine oya ni baherutse kuzamurwa kuri Pepo niyo atakobera icyo kigo niyo atakobera ikigo yahawe ntabwo yagihawe ariko akomeyemo yego turi kujyanira turi kumwe no kuvuga Kamanzi amakuru yabona nawe afite aho yayanyuza
Condo arayafite Kamanzi arayafite kandi cari irahari kandi akagera iyajya. Ni ukuvuga Sabe aho yatsikira hose icyamucika icyakorwa n'abandi icyo yahishiriwe naryo jambo rya perezida yavuze ati baguhaye ibintu biragize twabibwirwa na auditeri byava no ku bandi uzabibazwa. niko bimeze. Sabe yaguye mu mporero. Ndabyita bivuga ngo iki neza yaguye mu mporero guhora mu mporero ntabwo mbizi. Ni ruvugiye abantu bahoranaga umwihoro undi yigirira yaguyemo hagati. Umwe avuga ati undi ati bangoze ibi nanjye ntakwaza. niko bimeze. Bamena hasi muceri dushatse twanasoza. Oya urumva nyuma yo kuvaho kwa iyo uteye icyumvirizo barakubwira ibintu bya Sabe nta kintu kirimo dosiye nta kintu kirimo. Ariko nyuma haje kumenyekana amamodoka M28 y'umuhungu wita Baka yatangaje imodoka zijyanwa mu igaraje ari nzima ngo zitarwaye hasohoka n'urutonde rwazo ryatonde n'urw'imberemo ntabwo byara cyangwa ngo urucu habayemo kujya gusobanura mu nteko ibintu byinshi bitaro bya Bushenge Butaro Kinihira Gihundwe kuvuga Zangarama kuvuga Kamanzi mu myaka yamaze ari didigi ari deputy imodoka nizigeze zivuga Yesu kuvugwa ntabuzemo network ashobora kuvuga ati buri dokimisinye mujye ntabuzemo abo yagiriye neza ntabuzemo nawe imbaraga z'imyaka myinshi nkiriya. Ariko nyine icyo narishanze kuvuga iki kigo iyo abantu bakivuga ari nubwo Sabe yabaye imbarutso iki kigo nta naribwe kigeze kiba ikeri urumva bavuze miliyoni ekipoma zabaringa zitwaye miliyoni 334 nta na rimwe kigeze cyuzuzanya na minisitiri amafaranga uretse gatoya kwiri kujya mu mafaranga nuko utayafite ahari abayatwaye bavuga dukeye utwo muri reka twemeze principe imwe iravuga ngo nta na rimwe RBC kuva yajyaho yuzuzanyije na minisante ku nyungu z'igihugu n'abagenerwabikorwa b'iyo minisiteri aribo banyarwanda. Ubwo ushatse kuvuga ngo ubwuzuzanye bwabaye hagati ya minisante na RBC bwabaga ari mu nyungu z'abantu. Niba leta ishaka gukemura ikibazo cyo muri RBC si Sabe niki network niba dasenya network tuzahora n'ubundi hari birabibazo kuko abakiri muri network se ahubwo ni yarangiye ujyaho bati ko twagushyizeho biti hari amafagitire uba ugomba kwishyura ariko ibyo ntijyana akagomye nyine bashyirwaho none se donc nibyo twatangiye tuvuga ubu muri domaine ya santé Dr Ngamije wagiyeho muri Fevrier 2020 RBC DDG wagiyeho mu kwa kane na DG utegerejwe erega nawe usubu iri tsinda riricaye. Icyo shaka kukubwira nyine kuba bose ari bashya iriya mwaye yo kuba bahindura no bagakora bushyashya iri tsinda riricaye se oya no kurivugurura gutya kameme harimo nemera ko Sabe yarafite uvuga ni rya Sabe yarafite oya iri ngiri ryagiye yego iri gukorera hanze oya birasaba nyine umanaginga bari indani including rega urumva karege twemeranwe ntabwo ayobora ikigo kitarimo amakosa ntibishoboka oya kandi yarabaye yose naningiye kuvuga hari uwo bigeze bakora ahubwo niba hanze hari umuntu uhita ushwanyuza ibyanyu ni menace ku kigo na ministeri ariko ntacyo bamukora simpamye kuri tsinda Ngamije nta byaryo riri kugaragaza ahubwo biraza guturika yenda we bizagaragazwa ni bivuga ngo ariko perezida riri gukomeza kuri Sabe kandi ntabwo bizaza byitwa ibyasanze Imana Sabe ko muteri ibi byose naringiye kwenimera ya mamiliyari yose ibikoresho bitagize yarasinyaga ngo amahugurwa yabaye atabaye amafaranga ya Kabutare na Ntuza na Kibirizi ataragezeyo byose ari ibyabaye mbere ye ari ibyabaye ku gihe cye byose azagira
ibyo rero byo dutegereje ku iperereza, reka turindire ikigo ikigo iperereza ko mu rukiko ho bavuga byose, iperereza ntabwo baritangaza, tuzabimenyera mu rukiko. turindire iperereza. Ariko nta wifuza ko sanze Dr. Sabe agera mu rukiko. Oya, nkeka ko ni ibi byo kugwa mu matsa. Ni byinshi yo. Oya wavuze ngo ni mu mporero. Yaguye mu mporero. Kamugani tunasoze. Kabisa. Abantu benshi bajya babazaga ibintu buvuga. Cyuriya mu Rwanda ni heza. Gute? Mu Rwanda giye kintu nemera umuyobozi runaka. Ashobora kurya ruswa. Ashobora kwiba. Ariko ntago ari system. Oya nyine oya ngiye ntago ari uko ndabivuga umva system irera. Umva se nkubwire. Ntago ari system, ariko system irerera iba yamutije umurindi. Wenda rigeraho ikamuhararukwa ikamushyira hanze. Twigeze kubivuga ku buryo gusenya, ushobora kubaka mu buryo butemewe ugahuwa akagari ibyo warabigitifu ugaha daso. Ejo bahindura gitifu wahaye bigasubirira udubi. Washaka nawe ukongera ukamuha. Na daso mushya bashaka ukagira ukamuha. Ariko ejo haza timu y'akarere ukabura ku buryo uri bubakwize bose. Ibyo nabyumvise bishaka kuvuga. Abo nabyumvise ibyo. Nabyumvise nyine niba leta ishaka kubikemura, niba ishaka kubiha umurongo, nibigira ikibazo mu muzi. Abantu bagiye bagambanira na gute? Yego. Ibyemezo byagiye bitambuka gute? Kunanizanya. Abantu bagiye barengana gute? Abantu bagiye bakubitwa gute? Abantu bagiye bubaka imbaraga ku giti cyabo kurusha izi nzego bayoboye gute? Uko urumva abamo kunanizanya. Iyo umuntu akubwiye ngo miliyari imwe na miliyoni 300 byamaze iminsi 100 bitaragera aho bigomba kugera, ni kwa kugambanira kuki ari he ari yafika izo simegere ngo zibore. Reka ngo urugero rworoheje, reka ngo urugero rworoheje. Harabyo amatere de santé harabuza zigomba kujya gusova, baragura imiti. Wari uzi ko amafaranga acuruzwa? None si yacuruje umwaka umwe ibi. Ese wari uzi ko sibyo? Wari uzi ko iminsi 100 n'amezi 3 yoretse gatakarenge. Wari uzi ko ushaka kwemera abana bawe uniform nshya ariko ugatinda guhembwa, kandi uniform zikaba ziri mu murongo wo kugurwa, ziri no ku mutayeri, umwana mutwe kumva yarazibonye ziri mu nzira ziza, sibyo? N'ibitaro bishobora kurindira amafaranga ariko ataraboneka. No ikibazo no kuvuga ngo amahugurwa yarabaye atarabaye atazanaba. Aho ni ujyambaza. Ujyambaza nyine. Karege wirirwe. Urakoze cyane. Dushimire rero badukurikirana. Twageragezaga kureba icyo Sabe yaba yarazize, inyangamugayo ryahamye. Wa mugani wa abasore ninde hari. Inyangamugayo. Gusa iyo ukurikiranye. No ntabwo mu byo twavuze twagaragaje ko ikibazo kitari kuri Sabe kiri kuri RBC. Nunduzaza cyane rwose. Niba ntagiye kandi ega Sabe nuko wenda niba ari uko twamukundaga cyangwa ari deje, nose DDG we wari umaze imyaka n'imyaniko ko yagiye mu kwa kane ntihavugwe ibintu bigasigara byikarura. So yari Joseph akuzwe umuremyi, nanjye Karegeya Jean Baptiste Omar. Ibiganiro nakagaruka. Murakoze cyane. Muraho, waba uri kubaka cyangwa se gusanuka ukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje. Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe. Credo Ceramics bafitiye amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi, harimo n'ayamamaye ku isi hose ya Sagi Ceramics. Tubafite n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza. Tubafite plafo za rangete, douche na toilette byose byiza cyane. Dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya station ku nyubako ya Icaro Plaza. Waduhamagara kandi kuri 0788 82 50 46. Ikirenze kuri ibyo turanabatwaza.